ibindi byose igitabo cya Zaburi ni ibice 119 umurongo wa 11 haravuga ngo nabikira ijambo ryawe umutima wanje kugira ngo ntagucumuraho. Amen. Amen. Reka twongere urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi ni 3:16 ibice 3 umurongo wa 16 haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose mwigishanye muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmbirane Imana ishimwe mu mitima yanyu. Amen. Amen. Reka turangirize mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa 2 naho ni 3:16 bityo. Yego. Haravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Amen. Amen. Dushimiye Imana kuba iduhaye iki gitondo cyiza, gitondo cy'umugisha, gitondo kidasanzwe twagize n'umugisha wo kuzuka tuzukira imbere y'Imana. Hariho abaryamye kuko twaryamye ariko batazutse, hariho abiriwe mu mirimo yabo ariko batabashije kubaha ahantu. Yego. Ariko twebwe tugiriwe ubuntu turabishima Imana kuko ari yo yabidukoreye. Imana yo mu ijuru ishimwe kandi ihabwe icubahiro. Amen. Shimiye ubuyobozi bwateguye ibi bintu, ukuri rero mbona mbishima kandi ukabona ari igitangaza Imana yakoze. Umuntu wese azabibona kuko ari ubuhanga bukomeye Imana yatugiriye kugira ngo tuzaduhurira kuri uyu murongo, tubashe kubwirana ibyiza, tubashe kumva ibyiza. Imana yo mu ijuru yabahaye iryo yerekwa, abayobozi bacu babitangiye natwe tukaza kubyisangamo. Imana yo mu ijuru ibaduhera umugisha. Amen. Kabashimiye Imana kuko yabonye yuko ari njyewe uyivugira kuri uyu munsi. Ni ukuri ni umugisha udasanzwe iyo ubonye akanya ko kuvugira Imana. Ntawabura icyo avugira Imana, ntawabura icyo avuga ngo abwire abandi ibyo wamenye n'ibyo wabonye. Habe n'uwo uvuga gusa ibitangaza by'Imana yabonye imukorera, ababibwiye abandi kandi nabo bikabagirira akamaro kuko bihora bitugirira akamaro. Yego. Ariko kuba Imana ibonye yuko uyu munsi ari jewe ushobora gutanga umukate w'uyu munsi, ndabishima. Nshimiye Imana, nshimiye n'abayobozi babikoze. Imana yo mu ijuru ibaduhera umugisha. Amen. Dusomya Imana mu bice bitari bimwe, ariko maze kubisoma nabihaye umutwe w'ijambo byita ngo kubika iby'agaciro twahawe. Yego. Kubika. Ese kubika ni iki? Turabizi twese kubika. Kubika ni ukuzigama ikintu cyangwa ibintu, ni ukuzigama ubutunzi wahawe, ni ukuzigama icyo wahawe ukagifata neza, ukacyubahiriza, ukakibika heza. Turabona nk'abantu batuye mu bisagara cyangwa se mu mavire, abantu bakunda kubika ibintu byabo neza, bakabika ubutunzi bwabo neza, amafaranga bakayabikira ku mabanki, ibintu byabo bakabizigama, bakabishingana kugira ngo bibe neza, kugira ngo bibeho
bidafite ikizangiza. yego Ibyo bintu kubika biza bigaragaza yuko umuntu afite kwiteganyiriza, ufite kubika ibizakugirira akamaro muri icyo gihe cyangwa se muri iki gihe n'igihe kizaza. Abantu bakunze kwiteganyiriza kugira ngo iminsi iri imbere batazagira ubukene cyangwa batazasonza cyangwa batazagira icyo babura. yego Uko ni ukubika kandi bifite intego. Muri aya magambo y'Imana twasomye harimo amagambo meza cyane yerekana ibyo byose mvuze. Harimo kubika, hatubwiye n'aho dushobora kubika, bitubwiye n'impamvu dushobora kubika, bitubwiye n'akamaro gatuma tubika n'intego yo kubika. yego Yesu ashimwe. amena Muri iri yinga rishize twumvisha amagambo y'Imana meza cyane kandi aradufasha twese. Pasiteri Buyereka yatubwiye ijambo rivuga ngo tumenye iby'agaciro byacu, tumenye iby'agaciro byacu kugira ngo tubihereze agaciro cyangwa se tubifate neza. Naje numvishije rino jambo rigiye kumera nkaryo. Yatubwiye ukuntu Naboti yamenye iby'agaciro yasigiwe, isambu yasigiwe cyangwa se umurage yarazwe na ba sekuru. Soma rino jambo numva ko natwe bigiye kutubwira ko atari ukubimenya gusa, ariko dukwiriye no kubizigama, dukwiriye no kubibika neza. Kubika ni ukuzigama, ukazigama ugafata ikintu cyawe neza. Turabizi kubika, turabizi tuza tubikora kandi tukabona akamaro ko kubika ikintu kikabaho iminsi miremire. Twasomye ijambo Dawudi yanditse. Dawudi yari umwami wa Isiraheli, yabaye umwami wa kabiri kuko uwa mbere yari Sawuli. Aza gutsimbura uyu mwami Sawuli aba Dawudi watoranyijwe. Imana yaramutoranyije, iramurata, iramuvuga, ivuga ngo nabonye umuntu umeze nk'uko umutima wanje ushaka. amena Ariko kubera yuko ari umuntu, igihe kimwe aracumura, igihe kimwe akora ibibabaza umutima w'Imana. Ubwo yicaga Uriya agacura umugore wiwe, yabaye umuntu akora icyaha. Ariko kubera yuko yaragira umutima udasanzwe, umutima wicuza, umutima ubona, umutima umenya, umutima ufite kumenya icyo yakoze, aricuza. Amaze kwicuza Imana iramubabarira. Iyo si yo sitori tugiyemo, hariho byinshi twari kuvuga aho hantu, ariko murabizi Imana yamutumyeho umuhanuzi Natani. Amaze aricuza asaba Imana imbabazi, yereka Imana umutima wiwe wacumuye. Iyo twacumuye umutima wacu uzuboneka utagitunganiye Imana, bizabiboneka yuko imitima yacu yagiye kure n'Imana. Ariko Imana imaze kumubabarira ngo yahishuriwe ibanga, ahishurirwa ibanga ryo kutazongera gucumura nk'uko yacumuye. Aravuga ati iryo banga niryo tugiye kuvuga. Iryo yavuze wenyine aravuga ngo nabikiye ijambo ry'Imana mu mutima wanjye, nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye Mana, kugira ngo singongere kugucumura. Byari byaramubabaje, bimutesha agaciro, bimujana kure y'Imana. Ariko amaze kumenya yuko yababariwe, yagiriwe neza, ngo ahishurirwe ijambo ryo kubikira ijambo ry'Imana mu mutima. Amaze kuribikira mu mutima, iryo jambo riramufasha, ijambo riramurinda, ijambo riramuzigama, ijambo rimubera urukingo, rimubera vakise yo kutazongera gucumura ku Mana.
ijambo ry'Imana ryiza kandi rifite imbaraga nyinshi, rifite ubushobozi bwo kuturinda. Kakurya ababyeyi dukunda kujana abana ku mavakise, niko nabyise, niko nabibonye. Abana tuza tubajana ku mavakise cyangwa se ku rukingo, bakabakingira indwara ziri hariya imbere bataranarwara, ariko bagakingirwa kugira ngo ntibakazirware. Kandi twarabibonye ruguru, abana barwara akaduta bagapfa mu muhana bagashira. Ariko ubwo buhanga bumaze kuza, abana bakingiwe no kurwara benshi ntibaza barwara, baza barwara bukeya, bene uku bukeya gusa bikaba biratambutse. Niko n'ijambo ry'Imana iyo twaribise mu mitima yacu, ijambo ry'Imana iyo twarihaye ikibanza mu mitima, ijambo ry'Imana iyo twaridoneye ububiko bwiza, biza ritubera urukingo rutubuza gukora ibyaha, bitubuza gukora biriya byose byangwa n'Imana, gucumura ku Mana, biriya byose bidutera kwiheba, biriya byose bidutera kunanirwa, biriya byose bidutera kuzazanirwa kugira ngo tubashe guhagarara cyangwa se tudakomeje urugendo. Amen. Ijambo ry'Imana n'urukingo ruzadukingira ibintu byinshi. Iyo wujuje ijambo mu mutima, ijambo ry'Imana mu mutima wawe riza rigutera urukundo, ijambo ry'Imana rikagutera kwihangana mu bibazo, ijambo ry'Imana rikagutera kwizera, ijambo ry'Imana rikagufasha muri biriya byose uhura nabyo, muri biriya bigeragezo uhura nabyo. Iyo wabikiye ijambo ry'Imana ntuza wiheba, iyo wabikiye ijambo ry'Imana mu mutima wawe, nubwo wahura n'ikigeragezo kiza kikwereka ijambo rikubwira ngo nubwo uhuye n'ibi bigeragezo ejo ni heza. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana n'urukingo, ijambo ry'Imana ni vakise iziturindira, ikaturinda gukora ibyaha, ikaturinda kwiheba, ikatwerekera, ikatwigisha, ikatwereka yuko ibihe turimo bizatambuka, kuko abantu bazabivuga ngo ejo ni heza, cyangwa se iyi imvura izahita, iki kibazo kizatambuka. Nta kindi kiza kiduhesha gukomera twahuye n'ibibazo, twahuye n'ingorane, nuko ijambo ry'Imana riba riri muri twe, kandi rikatubwira ngo humura, humura, humura. Yego. Baheruka kutubwira ngo tumenye yuko Imana itadusize twenyine, Yesu atadusize twenyine, dufite umwuka wayo azahora twigisha. Ijambo ry'Imana riza rihora ritwerekera, azahorana natwe, akabana natwe, akatwerekera, akatubwira ngo dore iki, dore iki, dore wari ugiye kugira gutya, dore wari ugiye kwiheba, garuka, garuka, dore wari ugiye gucika intege, komeza urugendo. Ijambo ry'Imana niryo rizadufasha muri bene ubwo buryo. Imana yo mu ijuru ikatugirira neza. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ni hehe tubikira? Ni mu mutima, ni mu mutima. Umutima niho tubikira ijambo ry'Imana, rikabamo, rikuzura kandi rigasesekara ku minwa yacu. Iyo turifite mu mutima riza risesekara, kuko abantu bavuga ngo ibyuzuye umutima nizo bisesekara no ku munwa. Amen. Ibyuzuye umutima nibyo tuza tuvuga no tukana, ibyuzuye umutima nibyo biza biseruka tugaseka, ibyuzuye umutima nibyo biza biseruka tukarira. Izo byose ibyuzuye umutima nibyo biza bigaragarira ku munwa. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo nabikiye, Dawudi niko yavuze ngo we yabikiye mu mutima, ntiyabikiye mu bwenge. Ngo afate ijambo nka resitasiyo y'abana bo muri primaire, aza afata resitasiyo ariko yava muri uwo mwaka akayibagirwa. Ariko ijambo ry'Imana ryabikiwe mu mutima ntiriza rivamo, ntiriza rivamo. Ushobora gufata ikintu mu mutwe, imyaka yashira ukabura cibagiwe. Ushobora kubuza umuntu, imyaka yashira ukibagirwa n'izina rye. Ariko ijambo ry'Imana ryagiye mu mutima, ryabikiwe mu mutima. Nico kibanza ciza cyo kubikiramo ijambo ry'Imana. Amen. Ni mu kibanza cy'umutima, ni mu kibanza cy'umutima. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko
hari akamaro k'ijambo ry'Imana, akamaro ko kubikira hariya mu mutima. Pawulo yandikiye aba bakolosayi arababwira ngo ijambo ry'Imana ribe rigwiriye muri mwe kandi rigwijije ubwenge kandi rifite imbaraga zose. Arababwira, arabahanura, aberekera yuko ijambo ry'Imana adakwiriye kubikwa ari rike, bikwiriye kuba mu mutima ari ryinshi. Nubwo twavuze ngo tubikire ijambo ry'Imana, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Dukwiye kubika rike, dukwiriye kubika ryinshi. Kakugira tuza twiteganyiriza tukabika byinshi, kakuduza uwiteganyiriza rasiyo y'ukwezi ukagira sitoke, ugakora sitoke y'ukwezi ukiteganyiriza. Abantu tuzi kwiteganyiriza, ababyeyi turabizi ukuntu tuba dukora sitoke, ukavuga ngo ibi ngibi bizamarira ukwezi cyangwa ibi ngibi ntibizabasha kukumara. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tubike byinshi, tubike ijambo ry'Imana ryinshi. Pawulo ashobora guhanura aba bakolosayi, arababwira ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite n'ubwenge bwose. Iryo tubika ryose ribe rifite ubwenge bwose bwo kuduhanura, bwo kutwigisha, bwo kutwerekera, bwo kutwereka inzira tunyuramo. Ijambo ry'Imana ntiriza riyoza umuntu, ijambo ry'Imana ntiriza rikunyuza ku ruhande, riza rikwereka inzira iyo waribikiye mu mutima kandi rikagwira rikaba ryinshi. Aravuga ngo nimuribikira mu mutima, nimurigwiza ari ryinshi, nimugwiza irifite ubwenge, nibwo muzashobora kwigishanya, mukaribwira n'abandi, mukabibwira n'abandi ibyo mwabonye, ibyo mwabitse mukabibwira abandi, mukabasha kubisohora mukabibwira abandi. Mwamara kubisohora mubibwiye abandi, mukabahugura, mukaberekera uko bashobora kugenda, mukaberekera uko bashobora gukora, mukaberekera uko bashobora kuvuga kugira ngo babe mu nzira nziza. Ngo muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririndanira Imana ishimwe mu mitima yanyu. Iyo dufite ijambo ry'Imana ryaragwiriye muri twe, nibwo uzubona ibihimbano by'umwuka birabaye. Bariya bose baza bahimba indirimbo, nuko ijambo riba riri muri bo, nuko baba batekereje kuri ririya jambo, akabasha gutunga indirimbo, akabasha kuvuga ibihimbano by'umwuka, ibihimbano by'umwuka bikanezeza abandi. Twahugura abandi bakumva kuko hari ikintu bungutse muri bo, kuko hari ikintu kiri muri twebwe. Aravuga ngo nimubikira mu mitima, muzabike ryinshi, ntimukabikere, rizabe muri mwe rigwiriye kandi rigwijije ubwenge bwose. Ubwo nibwo muzabasha kubibwira abandi, nibwo muzabasha kuririmbanira amashimwe, nibwo muzabasha kubwirana zaburi, nibwo muzabasha kubwirana ibifite akamaro. Nuko twabishitse ijambo ry'Imana ryinshi. Dawidi yari umwami kandi nawe yabashije guhimba indirimbo nyinshi kuko yari yarabikiye ijambo ry'Imana mu mutima. Abasha kuvuga byinshi, abasha kuvuga ibigira akamaro, ibitugirira akamaro. N'ubu iyo duhora dusoma zaburi, n'ubu iyo duhora tuvuga ibihimbano by'umwuka Dawidi yaririmbaga, bitugirira akamaro kuko yari yarabikiye byinshi mu mutima wiwe. Tumaze kubona ko dukwiriye kubika ryinshi, hariho akamaro ritumarira. Iyo twaribise ryinshi riza rigira akamaro, rikagira impact ku bugingo bwacu, rigakora imirimo ikomeye ku bugingo bwacu. Mbese ibyo dukora n'ibyo tuvuga bikagirira abandi akamaro, tukaba umugisha ku bandi, tukaba twobasaguriraho izo twamenye, tukanababwira kandi nabo bakamererwa neza. Pawulo ashobora kubwira umwana wiwe Timoteyo yabyaje ubutumwa bwiza, aramubwira ngo iriya byanditswe byose uzubona, iriya Bibiliya yose uzubona,
biriya byanditswe n'intumwa, biriya byanditswe n'abahanuzi, biriya byose uzubona mwana wanje, biriya byose nakubwiye ni ibyera by'Imana kandi ngo bigira umumaro wo kwigisha. Yego. Ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya ryose ryahumetswe n'Imana. Kandi Pawulo ashobora kubwira Timoteyo, aramubwira ngo ibi byanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi ngo bigira umumaro. Bifite umumaro, ubyiteho, ubisuzume, ubigire ibyawe. Bifite umumaro, nibyo bizakwigisha aho ntari, nibyo bizakugirira neza aho ntari, bizagufasha aho ntari. Kuko yari umwana wiwe, yarahayamuraga, yarahamubwira ibizamugirira akamaro. Aramubwira ngo ibyo byanditswe nubyitaho bizakwigisha. Akamaro ka mbere bizakugirira, twavuze ko tuvuga akamaro k'iryo jambo iyo twaribikiye mu mutima. Aramubwira ngo bizakwigisha, bizabyigisha umuntu. Ijambo ry'Imana rikakwigisha, ijambo ry'Imana rikakwerekera, ijambo ry'Imana rikaguha umurongo. Ijambo ry'Imana ntacyo ijambo ry'Imana ryasize. Mu buzima bwacu bwose ijambo ry'Imana riza rigenda rivuga kuri ubwo buzima aho tugeze. Aho tugeze n'izo tugezemo, ijambo ry'Imana rifite uko ritubwira. Ibyo tuhaye tunyuramo, ijambo ry'Imana rifite ibyo rihari tubwira. Nimba turi mu bigeragezo, hariho ijambo ry'Imana uko ritubwira ryanditse mu byera by'Imana. Nimba turi mu byishimo, nimba turi mu byishimo, ijambo ry'Imana hari uko ritubwira. Nimba turi mu mibabaro, hari uko ijambo ry'Imana ritubwira. Aramubwira ati niwita kuri izo byanditse byera, bifite umumaro. Ni ibintu bine yamubwiye. Aravuga ngo bifite umumaro wo kwigisha umuntu, ikakwerekera, ikakwigisha kuko twari tumaze kuvuga. Aramubwira ngo rikwemeza ibyaha. Ijambo ry'Imana riza ryemeza umuntu icyaha. Ijambo ry'Imana ntiriza rikunyurira ku ruhande. Ijambo ry'Imana ntiriza rigufana. Ijambo ry'Imana riza rikwereka, rikakubwira mu mutima wawe ngo wakoze icyaha, wakoze nabi, wakoze amafuti. Ijambo ry'Imana riza rihanira umuntu, rikamwerekera, rikamwemeza icyaha ciwe. Kandi iyo umaze kwemera icyaha cyawe ugisabira imbabazi, kandi Imana ikakubabarira. Amena. Ijambo ry'Imana ridufitiye akamaro. Niryo riza ritubwira ritabebera, niryo riza ritubwira ritaducishiriza ku ruhande, niryo riza ritubwira ritadufana. Abantu b'iki gihe basigaye bafana abanyabyaha, bakabarwanirira, bakabavugira, bakabaremera ingingo, bakababwira ngo nta kibazo, nta kibazo. Ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana riza rikubwira ritabebera. Ijambo ry'Imana rikakwereka ngo wakoze nabi, wacumuye, wagenze nabi, wagenze amafuti. Iryo jambo iyo turifite muri twe riza ritubwira bene uku kuntu. Kandi uko umwana w'umuntu atoshobora kukubwira, ijambo ry'Imana riza rikukubwira kandi rikakugarura, rikakugaruza ineza. Yego. Icya gatatu aramubwira ngo ijambo ry'Imana riza ritunganya, rikagutunganya ukaba umuntu muzima. Wari umwana ugakora iby'abantu bakuru, wari umwana mutoya ukavuga nk'abantu bakuru, kuko atari wowe wivugisha, ni Imana iri kuvugisha. Ni rya jambo rikurimo riba rihari kuvugisha, ni rya jambo watunze mu bugingo bwawe, ni rya jambo wabikiye mu bugingo bwawe. Niryo rigufasha ukavuga ibishimwa, ukavuga ibikurimo, ukavuga ibitunganya. Ijambo ry'Imana riratunganya, ritunganyiriza umuntu. Si ukumutunganya gusa, riranamutunganyiriza. Bwana asifiwe. Amena. Ijambo ry'Imana riza ridutunganyiriza, rikanadutunganyiriza ubwenge. Muri bintu yararirimbye aravuga ngo nuntunganyiriza ubwenge, nibwo nzunguka ubwenge bwose bwo mu ijuru, kandi nzaba mbubwirijwe nawe. Haleluya. Amena. Ijambo ry'Imana riza ridutunganyiriza,
rikadutunganyiriza ubwenge, rikadutunganyiriza ibitekerezo, kuba dutekereza neza, kuba dutekereza ku ijambo ry'Imana, kuba dutekereza ku mirimo Imana iba yadukoreye, kuba dutekereza kurindwa n'Imana, kuba dutekereza ibyiza Imana yadukoreye. Ijambo ry'Imana riba rihari ridutunganyiriza. Yego. Amen. Umuntu wabika ijambo ry'Imana mu mutima we, umuntu ugenda uko Imana ishaka, azakora ibishimwa n'Imana n'abantu. Abantu bakavuga ngo uriya muntu azi gutunganya. No mu ngo zacu abantu benshi bazi gutunganya ibintu, akabitunganya, akagabura, agakwiza, agakora ibitunganye, agatunganyiriza n'abantu, kubera yuko ijambo ry'Imana ryo rimutunganyiriza. Rizarikora izo gusa, ikindi cya kane ngo rizarimuhanira gukiranuka. Yego. Rizariduhanira gukiranuka, ikatwerekera inzira, ikaba ryona dukubita n'akanyafu. Imana izi dukubita n'akanyafu iyo twagenze nabi. Imana izi twerekera inzira, ikaduhana kugira ngo tugendere mu bitunganye. Tuza tureba abarimu ku ishuri, umwarimu yahakubita umunyeshuri akanyafu, akamukubita, akamubabaza, si uko abamwanze, si uko aba ashaka kugira ngo amubabaze, ariko abahaye agira ngo ejo n'ejo bundi ntagasubire gukora iryo kosa. Kandi akanyafu burya karagorora, akanyafu burya karigisha. Iyo umwana akubiswe akabwirwa ngo ntugasubire gukora iki ngiki, abenshi arabivaho kandi agakora ibitunganye. Ijambo ry'Imana riza riduhanira gukiranuka. Ijambo ry'Imana ridushakaho gukiranuka. Ijambo ry'Imana ritwerekera kugira ngo dukore ibyo gukiranuka. Ijambo ry'Imana riza ritwigisha kugira ngo tugende dukiranuka Imana muri byose, mu mvugo zacu, mu myambarire, mu mikorere, mu mibanire. Tubane neza n'abantu bose, niko ijambo ry'Imana rivuga. Tubane neza n'abandi, tubane neza mu rusengero, tubane neza mu gihugu. Ijambo ry'Imana riza ritwereka kandi tukaduhanira gukiranuka. Ritubwiriza guhora dukiranuka mu mirimo yayo, mu zo dukora, mu kazi kacu ka buri munsi. Umuntu ukiranuka azaba mwiza cyane. Yego. No mu kazi kacu ka minsi yose. Iyo umuntu ari umukiranutsi, iyo umuntu agenda akiranuka, azashimwa n'abantu, agashimwa n'Imana. Abantu bakamugirira icyizere, abantu bakamugirira confiance, bakaba bamuhereza n'imirimo myinshi kuko bazi ko ari we ukiranuka. Ariko iyo udahaye ukiranuka, abantu baguha umurimo rimwe, wawica bakavuga ngo uriya byaramunaniye. Ariko iyo uhaye ukiranuka, ugakiranuka mu kuvuga, ugakiranuka mu gukora, ugakiranuka mu bintu byose uba wahawe ukabitunganya, uba wakiranutse. Ijambo ry'Imana ritwerekera gukiranuka kandi ridusaba kugenda dukiranuka ibihe byose. Tugende dukiranuka kuko ijambo ry'Imana ari ryo ribitubwira, ariko bidutegeka. Ijambo ry'Imana riduhanira gukiranuka ari uko ridukunze, ari uko rikeneye yuko tugendera ku murongo. Ibyo byose ni ukugira ngo umuntu w'Imana abe ashitse kandi afite ibimukwiriye byose. Ijambo ry'Imana ni ryiza kuribikira mu mutima. Ijambo ry'Imana ryimwe ikibanza muri iki gihe. Abantu bari mu gukunda kuririmba cyane, abantu bagakunda ibisirimba cyane, abantu bagakunda ibindi bintu byose, ariko nta kiruta ijambo ry'Imana. Nta na kimwe kizaruta ijambo ry'Imana, nta na kimwe kizatugirira akamaro nk'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo riza riturema, ijambo ry'Imana niryo riza ridukuza, ijambo ry'Imana niryo riza ritwerekera, ijambo ry'Imana niryo riza ritwereka inzira aho tunyura, ijambo ry'Imana niryo riza ridukomeza iyo twahuye n'ibibazo, ijambo ry'Imana niryo riza ritwereka uko twifata turi mu bigeragezo. Ijambo ry'Imana turikunde kandi turiha agaciro, turihe n'ikibanza cyiza mu mitima yacu. Bwana asifiwe. Haleluya. Dawudi ashobora gusubira kuvuga uko yabonye ijambo ry'Imana.
hariya muri zaburi ku ijana aho twasoma 119 no ku 105 Dawudi arongera aravuga ngo ijambo ryawe mwana ijambo ryawe mana ni itaraza ry'ibirenge byanje amena urumuri rumurikira inzira zanje haleluya Dawudi yari yarasobanukiwe yari yaramenye agaciro k'ijambo ry'Imana aravuga ngo ni itabaza ry'ibirenge byanje itabaza rizarimurika hacuze umwijima itabaza rizarimurika mu mwijima umwijima ugahunga ijambo ry'Imana ryageze mu bugingo bwacu nubwo umutima w'umuntu woba wuzuye umwijima ariko ijambo ry'Imana iyo rigeze mu mutima w'umuntu ritabaza riburumuri rumurika kugira ngo ibibi byose bihunge yego akunda kureba muri kariya gatabo ka Moyo wa Mutu iyo umuntu ijambo ry'Imana rigeze mu bugingo bwiwe bijya byose bizavyerekerayo bijya byose bivuga ibyaha bijya byose bivuga amazina y'ibyaha uzubona bitangiye kwerekerayo bitangiye guhunga umwijima n'umuco ntibizabibana ntibikunda umwijima iyo uhari umuco ukaza umwijima urahunga ukunda yuko umwijima ubana n'umuco aravuga Dawudi aravuga ngo ijambo ryawe naramaze kurimenya namenye ibanga ry'ijambo ryawe namenye ibanga ryo kubikira mu mutima nico gitumi ijambo ry'Imana rizariba itabaza ry'ibirenge byanje rikaba urumuri rumurika rikamurikira inzira zanje Dawudi yari yarasobanukiwe amenya ko ijambo ry'Imana ari urukingo amenya ko ijambo ry'Imana ari itabaza rimurikira ibirenge amenya yuko ijambo ry'Imana ari urumuri rumurikira hacuze umwijima hose mu bibazo afite izari rimurika ibibazo bigahunga umwijima ugahunga amena Yeremiya nawe yarabivuze aravuga ngo ijambo ryawe rimaze kuboneka hariya ni muri Yeremiya ku 15 no ku 16 azavuga ngo ijambo ryawe rimaze kuboneka ngo maze kurirya ngo ryampindukiye ibyishimo n'umunezero mu mutima waje haleluya amena amena iyo twari ijambo ry'Imana rimaze kugwira muri twe ijambo ry'Imana tuririye tuza tunezerwa rigahinduka ibyishimo n'umunezero uwari ubabaye akanezerwa uwari uhawurira agaseka uwari uhaye wiganyira agasubizwa mu intege ijambo ry'Imana Yeremiya aravuga ngo maze kurirya rimpindukira ibyishimo n'umunezero kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Bwana tutiwe amena ijambo ry'Imana reka ribe muri twe reka ijambo ry'Imana turiho ikibanza reka ijambo ry'Imana turiho umwanya munini reka ijambo ry'Imana turyiteho abantu barimo kwita mu bisirimba amasaha akagenda ibisirimba gusa ibisirimba ariko muzukuri ijambo ry'Imana rikwiriye guhabwa umwanya munini abantu bagahugurwa abantu bagakunda ijambo ry'Imana abayobozi bacu mukundisha abantu ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana twabonye ari ryo rifite akamaro ushobora kunanirwa gusenga ushobora kunanirwa kuririmba ushobora kunanirwa gukora ibindi byose ariko ufite ijambo ry'Imana uzahagarara wemye kandi tuzashobora gutsindwa kuko ufite ijambo mu mutima n'ukuri ijambo ry'Imana rikwiriye guhabwa umwanya munini ijambo ry'Imana rikwiriye guhabwa agaciro reka dukunde ijambo ry'Imana kandi turyiteho kandi turibikire mu mutima kuko ari ryo rukingo rudukingira biriya byose iyo twaribikiye mu mutima riradukingira iyo twaribikiye mu mutima ryinshi riratwigisha rifite akamaro riratwigisha riratwerekera rikatugirira neza rikahindura umuntu wari imborerwa umuntu wari umusinzi rikamuhindura turi mu kubona abantu bagenda batanga ubuhamya uwari umusinzi uwari umwizi uwari umeze gute avuga ati ijambo ry'Imana rimaze kugera muri je ibindi byose zarahunze narahindutse nabaye musha wa mwana ari mu kuririmba akavuga ngo si jewe wa wundi ahubwo
narahindutse nahawe izina risha. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ijambo ry'Imana iyo twaribikiye muri twe, ijambo ry'Imana iyo turifite ku bwinshi, ridufitiye akamaro ko kutwigisha, ridufitiye akamaro ko kuduhanira gukiranuka, ridufitiye akamaro yo kutwerekera. Niyo mpamvu dukwiriye kuryitaho, niyo mpamvu dukwiriye kurireba cyane, tukarikunda kandi tukaryitaho, tukagira n'aho turibika. Tureke kubikira mu mutwe, ejo bundi uzaba wabyibagiwe. Nubika ijambo ry'Imana nka recitation, ejo bundi uzaba waryibagiwe. Ariko tubikire mu mutima, kuko ari bwo bubiko bwiza, kuko ari bwo bizabifasha umuntu ejo n'ejo bundi bizakwerekera kandi rikwereka inzira, rimurikira inzira zawe. Nuhura n'umwijima w'ubuzima, nuhura n'urupfu, nuhura n'ibindi byose, ijambo ry'Imana rizakwerekera kandi rikwereka inzira nziza ukwiriye kunyuramo. Ijambo ry'Imana nirituganze kandi ritugirire neza, riduhe izo mbaraga zo kubikira mu mutima kandi tubibike byinshi kandi kuko ridufitiye akamaro. Ijambo ry'Imana nirituganze. Amen. Hallelujah. Urakoze Yesu, urakoze Data wera, urakoze byiringiro bya Isiraheli we. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Haleluya. Uri mwiza, urakomeye Mana. Ndagushimiye. Haleluya. Shimwe Yesu, shimwe Yesu, shimwe Yesu. Ijambo ryawe Mana we ribe muri twe rikwiriye rifite imbaraga. Ndagushimiye Mana kubw'ijambo ryawe. Mana we ndagushima kubw'ijambo ryawe. Watubwiye ngo nitabaza riri muri ibirenge byacu. Watubwiye Data wera ngo ni umuti uzukiza imitima yacu. Watubwiye ngo ijambo ryawe, ijambo ryawe Mana, ijambo ryawe Mana, ijambo ryawe ushimwe kugira Data Bata, ushimwe kugira ijambo ryawe Mana. Mana we turagushima kuko ijambo ryawe rizari muri ibirenge byacu. Ushimwe kuko ijambo ryawe riri muri imitima yacu. Ushimwe ku mitima yacu Mana we, ikunze kubera ijambo twakuboye. Ijambo ryawe Mana we, Data we, Data we. Uzerekeza za Isiraheli we, ndagushimiye umukunzi mwiza we. Ndagushima kuko ijambo ryawe Mana we. Ushimwe Mana, urabikwiriye, ushyirwe hejuru Mana we. Mwene Data umugisha, umugisha mwongerere. Haleluya, haleluya. Mwongerere Data, mwongere, wongere gusiga ndimo mutamasa, wongere kandi Mana we. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Data ndagushimiye Mana we. Reka ijambo ryawe ribe muri twe Mana. Reka ijambo ryawe Data we rigira ububiko bukomeye. Reka ijambo ryawe Data we rimurikire imitima yacu. Reka ijambo ryawe turikorane impaka tubere Mana y'ijuru urwingo kandi rutubere ibyo kurya bizadutunga mu rugendo. Ijambo ryawe Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ndagushimiye, Mana ndagushimiye, Mana ndagushimiye. Ndagushima kubw'ijambo ryawe Data we. Reka nukuri n'ubutunzi bukomeye, ubutunzi rizariruhura, rizarikiza imitima ibabaye, rizarikiza ingorwa, rizarikiza indushyi, rizariruhura Data we. Mana we, rizarira imfubyi. Ijambo ryawe rizaritunga abapfakazi. Ijambo ryawe Mana we, ijambo ryawe Mana we. Haleluya. Ndagushimiye Mana kubw'ijambo ryawe. Ndagushima kubw'ijambo ryawe Mana. Tabarizwa izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwene Data umuha umugisha Mana, umuha umugisha Data we, ubundi kandi umuzuze aho yakuye huzuze Mana. Ubwiza bwawe bukomeza kubana natwe. Umuntu wese wampenyereye ijambo Mana we, Data we, rimubere ibyishimo, rimubere izo kurya, rimubere Data urukingo, rimubere zose kuko twitiriwe izina ryawe Mana. Bana natwe muri byose, uduha umugisha kandi udasamye, ubu n'iteka ryose kugeza ubwo tuzakubona Yesu. Amen, amen. Amen, Mana yacu, ugize neza mubyeyi mwiza.
umeze neza data muri iki gitondo, umeze neza zirindiro zacu duha ijambo rizima, ijambo rigira imbaraga, ijambo rikomeza imitima, ijambo ryawe twumvise muri iki gitondo Mana we turagushima turagushimiye mubyeyi wacu we. Haleluya Yesu, haleluya, haleluya. Ndagushimiye Mana kuko duhaye ijambo rizima, ijambo rikomeza imitima yacu, ijambo ridufasha muri uru rugendo, ijambo ryawe watubwiye ngo rigira imbaraga ryo no kumwemeza kumwemeza. Haleluya Mana yacu we turagushimiye kubwira ijambo turimo kumvira ahantu, ijambo ijambo ridukomeza muri uru rugendo turimo Mana we. Turagushimiye kubw'ijambo muri iri byaravuze ngo ijambo ry'Imana ni ryiza cyane. Yo Mana yacu turashima umugaragukazi wawe utanze ijambo muri iki gitondo n'andi yose turimo kumva. Turagushimiye Mana we, turagushimiye mukiza wacu, turagushimiye ashimwe himbazwe kubwira ijambo rikomeye, ijambo ryiza, ijambo ridukomeza muri uru rugendo. Yesu wimbazwe Yesu we, turagushimiye kuko ijambo ryawe Mana we muri ryo ryazuye bari barapfuye. Ijambo ryawe niryo ridukomeje, ijambo ryawe niryo ridukingira ngo n'urukingo ariko bamaze kutubwira. Mana we turiho kubw'ijambo, turagenda kubw'ijambo, turaryamba kubw'ijambo, turavuga kubw'ijambo. Yesu nawe ngo niryo yanesheje Satani wawe mu nzira, yaramubwiye ubwo yari mu butayu, aramubwira ngo ntabwo dutungwa. Mana we ntabwo dutungwa n'ibyo kurya by'umubiri, ntabwo dutungwa n'ikindi ahubwo dutungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana yacu. Ubishimirwe Mana we, ushimwe kuko tugiriye neza muri iki gitondo. Reka aya magambo yose turimo kumva muri iki gihe tuyabike mu mitima yacu, atubere impamba muri uru rugendo, adukomeze kandi atwigishe, akomeze atugirire neza Mwami. Dusengeye umubyeyi mwiza utanze ijambo muri iki gitondo, umuhe umugisha we yakuye, ukomeze kuwongera n'abandi bose, ukomeze kugira neza Mwami kuko uri Imana ishobora byose. Natwe abarimo kuryumva ntitugaze dupfa kuyumva gusa, ahubwo tuzatuyashyira mu bikorwa kuko ijambo ryawe ritubwira, ngo ntitugaze dupfa kumva ngo tumere nk'abaye birebera mu ndorerwamo, ahubwo Mwami Imana yacu we tuzatuyashyira mu bikorwa, tuzatuyazirikana tuyakomeze. Yesu mwiza we urakwiye, niwe ukwiriye gushimwa, niwe uduha imbaraga zo kunesha ibyo byose, niwe uduha imbaraga kuko ijambo ryawe ritubwira, niwe udufasha ukadukomeza muri ibi bihe, kuko tutari kumwe nawe ntacyo twashobora, ariko ngo dushobozwa byose nawe uduha imbaraga. Haleluya Yesu Mwami wacu, turagushimiye muri iki gitondo kuko tugiriye neza. Ijambo ryawe ngo rizarifasha imfubyi, rigafasha abapfakazi. Ijambo ryawe niryo ritugize muri ibi bihe bigoye kandi bikomeye imitima n'imibiri. Turiho ku ijambo ryawe Mana kuko rigira imbaraga. Reka Mana yacu tugendane, reka Mana yacu ridukomeze, ngo niryo rizadukuza rikatugeza ku gakiza. Haleluya, haleluya. Ushimwe Mana yacu kubw'ijambo ryiza twumvise muri iki gitondo. Reka rigira umumaro wo kuduhanira gukizwa no gukiranuka. Reka ridufashe Mana muri ibi bihe bigoye.